murakoze cyane nibyo naje nk'umutumirwa ubuyobozi bwa Pere bwatumye bwagize neza kandi natwe twitabiriye kuko umuvandimwe yagutumiye nibyo nyine mwabibonye n'ibirori byari byateguwe byiza ariko hari umugani baca wagasozi kazamutse inka kamanuka indi ubwo rero Pere uyu munsi yadutumiye natwe tugiye gukora ibishoboka muri Rayon Sports umwaka utaha n'iki gihe turatumiye bagitaye badatsinzwe ariko nagira ngo nabihuze na ekipi ya Rayon Sports muherukamo mwabayobozi ni mwe muri gutwara igikombe cya shampiyona imyaka ndumva imaze kurenga itanu ekipi ya Rayon Sports yatwara igikombe cya shampiyona ubona ari iki ekipi ya Pere muri iyi myaka irimo ekipi ya Rayon Sports Bira no butware ni no kugira intego namwe murabizi twigeze kubigira twihe intego kandi tumara match 20 tudatsinda ni ibintu rero bishoboka natwe twabigezeho kandi nabo babiri bakoze ibirenzo ariko natwe tuzakora ibintu icya mbere ni urukundo kandi abantu bagashyira hamwe kuko burya ntihategura president ntihategura abakinnyi hategura bose muri rusange iyo muri hamwe byose birashoboka icyo gihe rero natwe reka dushaka kuko twashyira hamwe kandi bizakunda hanyuma president uvuze ati iyo muri hamwe byose birashoboka cyane n'urukundo ubumwe mumaze imyaka hafi itanu muvuye mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports hari abari bariho ntabwo ikipe yari yatwaye igikombe cya shampiyona kuva mwagenda ubwo bumwe ko mutagaragara mu bikorwa bya Rayon Sports mugiye gukora iki kuvuze ngo umwaka utaha natwe tugiye gutegura bo nabwo twavuyemo ahubwo nk'uko mwabyumvise kandi abanyamakuru mwahawe icyo gihe interview nibaza ko mwabaje ibyo mushaka badusabye kujya ku ruhande bakareba ko system yakora mu byo ko rero ubwo hagiye kuba evaluation turebe se system yarakoze cyangwa ikeneye ko hari izindi imbaraga zajyaho ayo nibwira ko n'ubuyobozi bwabibonye kandi abantu bose bamaze kubona ko hari icyo babonye nibwira ko buzabireba twese Nebwo ubwanyu hari uwari wababwira wabegera akabwira mu kwa cumi hari amatora hari icyari cyatangira kubaho cyangwa ubwanyu mwebwe ku giti cyanyu mwatangiye gutekereza ko mwakwegera ubuyobozi buhari cyangwa se mwajya mu matora wenda biriya ziba ari inshingano z'ubuyobozi ariko twese nk'abakunzi ba Rayon Sports ikipe turi mu maraso ntabwo bisaba kubitekereza buri muntu wese arabizi buri muntu wese azakora igikwiye kugira ngo ikipe igarure ubuzima mwe mwatangiye kugikora icyo gikwiye kizakorwa nta kuntu waba utabitekereza uri umurege bababwiye kujya ku ruhande munajya ku ruhande ariko abahawe inshingano zo kuyobora Rayon Sports bajya babegera kubagisha inama kugeza ubu ngubu navuga ko harimo natwe ku bwacu kureka ngo ubuyobozi bwerekane sisitemu kuko hari sisitemu ya kera hari n'iyo bashakaga kwerekana ariko ubu ndibaza ko buri wese amaze kubona ese hakora iyihe kugira ngo kuko icy'ingenzi amakosa arakorwa muri ekipe ariko icy'ingenzi iyo utwaye igikombe nk'uko burya amakosa yose arasibangana nari yarujya ubona ko Pereza agira amakosa ariko iyo batwaye igikombe byose birasibangana rero icyo duke ne muri yose ukuvanga nde ni igikombe gikiye hanyuma hari scandale zijya zibaho n'izabantu munsi ishize baravuga bati bahoze bayobora Rayon Sports iyo bavuga gutyo ngo bahoze bayobora Rayon Sports cyane cyane mu bibazo ni mutekereza iki mutima urabarya cyangwa mu mutekereza ni ubona gutyo nibaza ko kenshi byo hari ukuntu binavugwa n'abanyamakuru si nibaza ko ari umuntu ku giti cy'ubivuga nibaza ko umuntu atabivuga kuko icy'ingenzi akeneye ni igikombe nabo burya kuvuga ngo abahoze ngo abariho ubu ngubu urabona abafana ba Pere uyu munsi barishimye nanjye aho narindi nari nkeneye kwishima interuro y'igikombe nawe nuko ngoko intego yacu twese ni ugutera igikombe utagiteruye burya ibindi biba ari amagambo dusoza iyo mubonye abakunzi ba Rayon Sports mwaje ku kibuga babakira kuriya babwira ngo mugaruke babita ba papa muzakira gute mwumva ko kwiheza kwanyu kutarabanga ibyo byishimo icya mbere navuze ko atari ukwiheza ko bari badusabye ko tureke kipe bakabanza bagakora sisitemu yindi ngo barebe ko yakora ariko iyo wabanye n'abantu neza buri gihe bakwita papa n'ishema ni ryo shema ry'icyo uba waraharaniye abizi hari igihe twaharanye tugera muri kimwe cya kane dutwara ibikombe kandi n'ubu birashoboka ndibwira ko ni ibyo ni byo shema umuntu aba akeneye kumva ashimirwa n'abafana ko hari ikintu cyamushimishije ku buyobozi umuyobozi wa RGB Houston yatangaje mu minsi ishize ko Rayon Sports cyangwa umuryango wa Rayon Sports nta kibazo cy'imiyoborere ufite mwemeranya nawe
buriya kenshi jyewe sinkunda kunenga umuyobozi wa Rayon Sports kuko ni inshingano ziremereye kandi zikomeye burya bafite numva ko umuyobozi aba yakoze ibishoboka ariko buri gihe hari icyo ndashobora kuza kongeramo ubwo rero nge mbona imiyoborere icy'ingenzi wabonye abantu bishimira kuko ntabwo ari banke dushyira amafaranga tuzungu nta nubwo ari ishyirahamwe tuvuga ngo tuzagabana ahubwo icyo tuba dukeneye ni iki gikombe ubonye baterura buri gihe rero iyo utaraterura igikombe biba bisaba ko hari abo wegera ngo bagufashe igikombe nicyo ngenzi nicyo gisibanganya ibibazo byose nicyo gishimisha abafana buriya iyo umuntu akubwiye ati jya ku bandi turebe ku isisitemu yakora urayireka koko ariko iyo yonkunga ushatse ayitanga ushaka kandi icyo badusabye ni kuba abanyamuryango turi abanyamuryango ntabwo rero wajya gutanga inkunga utayigusabye iyo uyikeneye uraza ukanyegera ukeneye iki kugeza uyu munsi ntawe uranyegera hanyuma ku musozi ikibazo cya nyuma gito cyane mu kwa cumi hari amatora dusubiye inyuma gato ya wenda abareyo bitego cyangwa se abakunzi ba Rayon Sports bitego ko mu bahoze muri komite bashyizwe ku ruhande hari ibiganiro byatangiye bashobora kuzabonamo umwe wenda muri komite burya ni ubushake kandi ubundi kuva kera menyereye ko muri Rayon Sports habagaho kuza bakakwegera bakabigusaba rero nibwira ko hari abo bazabisaba kandi urukundo rurahari ubwo bazabisaba kumva nawe imbaraga zikirimo njyewe personeloma nabaye ngabanije kuba umuyobozi nzaba umukunzi ariko ku buyobozi ntabwo ndaba tayaje ubwo mu b'umuntu yakwitega we ntabwo urimo ntabwo mu buyobozi ndaza rwose hanyuma imyaka ine 2024 uyivuga uyisobanura gute kuri Rayon Sports ni imyaka itaratubereye myiza ko tutatwaye igikombe ariko iyo utwaye igikombe byose birasibangana igihembo cya byose ni kiriya gikombe ubona feri iteruye natwe iyo tugiteruye nta mubi nta mwiza twese tubabiranye ariko se utakira natike gatoya mu bo wenda muri hafi mwabanye we nturimo ariko se hari abashobora kwenda kuka n'ibyo ugenda wumva hari abashobora kuza buri gihe rege iyo babigusabye ari abavandimwe ntiwabireka kuko ni umuryango duhuriyemo ariko kugera uyu munsi nta muntu arabiza abana abo duturanye n'abo twegeranye ntawe ndabo nabisaba ariko ubwo igihe nikigera yenda bazabibasa we ntawe uragiye inama yo kugarukamo nka muvunyi muzanye n'ubundi kuri stade perezida buriya yakoze ibintu byiza kandi yakoze ibintu bigeze ku rwego rwiza ibyo ari byose numva ku myaka yacu biragoye ariko babimusabye akumva afite imbaraga urumva ni umugabo ku giti cye ntabwo namuvugira hari wowe wagira inama cyangwa se watangiye kugira inama muri ibintu by'amatora twaba tubiretse tukabanza tukaba hamwe tukareba ko turi timu nk'uko byari bisanzwe